amagambo yo mu ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Matayo. Muri icyo gihe bazanira Yesu umuntu wahanzweho na roho mbi, yamuteraga kuba ikiragi. Roho mbi imaze kwirukanwa, icyo kiragi kiravuga. Rubanda baratangara bati, nta bintu nk'ibi byigeze biboneka muri Isirayeli. Abafarizayi bo baravuga bati, se kibi umutware wa za roho mbi niwe yirukanisha roho mbi. Yesu yazengurukaga imijyi yose n'insisiro yigisha mu masengero yabo, akwiza inkuru nziza y'ingoma, ari nako akiza ikitwa indwara n'ubumuga bwose. Abonye iyo mbaga y'abantu abagirira impuhwe, kuko bari barushye kandi bameze nk'intama zitagira umushumba. Nuko abwira abigishwa be ati, imyaka yeze ni myinshi ariko abakozi ni bakeya. Nimusabe rero nyir'imyaka yohereza abakozi mu mirima ye. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Ubundi kiliziya ibereyeho abananiwe, abakubititse, kuko niyo kamere yayo. Ibikomora kuri nyagasani Yesu Kristo, kuberaho abandi, cyane cyane abanyantege nke, cyane cyane abataguza ari mu kwemera, yewe n'abatoya. Kiliziya ibereyeho abananiwe n'abakubititse by'umwihariko, kuko ariyo kamere yayo. Bavandimwe, amasomo matagatifu y'uyu munsi ku itariki 9 aragaruka ku buvunyi bw'Uhoraho agirira imbaga, agirira umuryango we, kandi akifuza ko n'imbaga yakwibuka ubwo buvunyi bwe, yakwibuka ubuntu ayigirira, maze ikarushaho kumuyoboka, kuko nibwo igira ibyishimo, nibwo igira umunezero nyakuri. Umuryango wa Isiraheli washakishije uwo munezero ku buryo butandukanye, ari buri wese ku giti cye, ari ndetse n'uwo muryango wose nk'imbaga y'Imana, nk'imbaga y'Uhoraho. Icyakora hari aho bagiye bibeshya, maze batera umugongo nyagasani, batera umugongo Imana, bishakira ibigirwamana byabo, bibumbira ibigirwamana, ibyo Uhoraho avuga ati, muzasenyuka nkabyo nimukomeza gutyo. Mwishyiriyeho n'abayobozi mutambajije, mutangishije inama, mwishyiriyeho abami mutambwiye. Murashaka kwiyobora, murashaka guhigika Imana, murashaka kuyikamura mu buzima bwanyu bwa buri munsi. Ubanza natwe byatubwirwa, maze tukarushaho kuyoboka Imana, tukarushaho gusaba nyagasani ngo aduhe n'abayobozi ndetse abashumba banogeye umutima we, nk'uko Papa Yohani Pawulo wa kabiri yabyandikaga agendeye ku magambo y'ubuhanuzi ati, nzabaha abahanuzi banogeye umutima wanjye. Ashaka kuvuga ku butumwa bukomeye bw'abasaseridoti, ubutumwa bukomeye bwo kwiyegurira Imana bakurikiye Kristo. Bavandimwe, twumvise uburyo Kristo yagiriye impuhwe imbaga, akabona ngo imeze nk'intama zitagira umushumba. Nyamara yari kumwe n'abigishwa be, nyamara yari kumwe n'abari basanzwe bayobora uwo muryango, abakuru b'umuryango, abahereza bitambo, abafarizayi n'abigishamategeko, ariko yabareba akabona bameze nk'aho nta mushumba bagira, ati, iyi mbaga nyifitiye impuhwe, iyi mbaga inteye igishyika. Yesu Kristo iyo atureba asanga dukwiye kugira umuntu tuyoboka, dukwiye kugira ibitekerezo tuyoboka,
ibitekerezo nagiye kuvuga ngo biyunguruye bidacanga canzemo ibintu bivanga vanga muntu ku buryo ayoberwa icyerekezo nyakuri ayoberwa aho ashakira ibyishimo n'umunezero nyakuri iyo nyagasani atureba yumva adufitiye impuhwe kandi ashaka kutuyobora ahakwiye koko iyo nanone tureba Kristo imigenzereze ye twumva neza uko umushumba yarakwiye kumera uko umusaseridoti yarakwiye kumera uko abiyegura imana bari bakwiye kumera uko ababyeyi mu ngo bari bakwiye kumera uko abarimu bari bakwiye kumera uko abategetsi bari bakwiye kumera uko abaganga n'abanyamategeko bari bakwiye kumera buri wese mu rwego rwe wakira umuryango w'imana wakira imbaga y'imana koko umuhamagaro wo kuba umushumba ni ukugira impuhwe mbere na mbere ni ukugira igishyika tukaba ikimenyetso cy'ubuntu bw'imana umubyeyi mu rugo agahora yerekeza abana be ku mana bagahora bamwiyumvamo bakabona ko bafitiye imbabazi ko bafitiye impuhwe ko bafitiye urukundo uwo ari we wese ugira abamwaki abo yakira akaberekeza ku mana ibyo ngibyo rero ntahandi tubivoma usibye mu mutima w'imana ubwo buntu nyamuwe abantu bose ubundi barabugira twese hano turabugira twese turabufite abantu bose bo ku isi naba muntu abantu bavuga bati uriya ni gico naba afite umutima mwiza hari n'uwigeze kuvuga terega nta muntu ugira umutima wibuye tereza yikari kutaba ati umva mujye muhata urukundo maze murebe atabo bantu mukeka ko bafite umutima wibuye maze murebe nta muntu ugira umutima wibuye nibyo koko yakwikazakaza akikaza cyane ariko buri wese ubundi uwo mutima w'impuhwe arawufite ku isi umuhanuzi Izayi ati erega umushumba aragira intama maze udutoya akatwakira mu maboko ye akadushyira mu gituza cye Izayi umutwe wa 40 agakomeza ati z'imbyeyi intama z'imbyeyi akazijyana ahantu w'akaruhuko akarushaho kugaragara nk'uwakira nta muntu utabona uwo mutima nta muntu utagira uwo mutima nta muntu utazi umuntu ufite umutima nk'uwo nguwo twese rero nyagasani yaduhaye ubwo bushobozi twibuke kuba abo bashumba nyagasani yifuza twibuke kuba abagira impuhwe nka nyagasani Yesu Kristo mu by'ukuri nari ngiye kuvuga ngo ntidusabe cyane abashumba beza gusa ahubwo tunasabe kuba abo bashumba beza abo bantu b'ineza nka nyagasani Yesu Kristo kuko ubwo bushobozi tubwifitemo twese dusabe iyo ngabire yo koroshya nka nyagasani bamwe baramushima bati ntabwo nta wundi wigeze akora ibitangaza nk'ibi ngibi abandi bakamugaya cyane bati ni shefu wa roho mbi yirukanisha izo roho mbi Yesu Kristo agakomeza ubutumwa bwe ntabwo ahagarara ahubwo akomeza guheka imibabaro yacu yose ku ntugu ze ngo nyagasani Yesu Kristo uduterera ku rutugu maze akatwumvisha ko tumeze nka ya ntama yazimiye asubiza mu zindi ntama mu rwuri kugira ngo tumererwe neza ngo uko nyagasani atwifuza ngo uko nyagasani atugenzereza iyo umusaseridoti yicaye mu ntebe ya penitensiya ubanza ibingi babyumva cyane iyo umukristu cyangwa se wabatijwe wese asanze umusaseridoti muri iyo ntebe ya penitensiya ubanza ibingi babyumva cyane kuko yaba umusaseridoti abona ko ahagarariye imana koko imana y'impuhwe adashobora guca imanza ahubwo yihutira kuvuga ati ibyaha byawe urabikijijwe ugende umererwe neza uramenye ntukaburi humure mu mana agahumurizwa nyagasani koko atwifuza tumeze nkawe koko bavandimwe kiriziya ibereyeho abantu bananiwe ndetse n'abakubititse kandi niyo kamere yayo kuko ikomora kuri Kristo
Yesu Kristo wadutumiye muri gitambo cy'Ukaristiya ngo twongere tumurangamire nitumureba twumve neza uko adushaka uko twifuza uko umushumba akwiye kumera maze wa muhamagaro wo kuba abashumba bagira impuhwe ube uwacu twese kandi tumufashe gukiza amoshya ya Sekibi. Shitani iracyabaho yego iriho kuko imbaraga z'umwijima zirahari bya bindi bisa nko kwicira urubanza tukanga impuhwe z'Imana tukanga urukundo rw'Imana tukarujya kure bavandimwe dusabirane kugira ngo twakire urwo rukundo rw'Imana maze rurusheho kubuganizwa mu mitima yacu mu ngo zacu mu buzima bwacu bwa buri munsi muri ukwiye gusaba nanone kugira ngo urusheho kugaragaza uwo mutima w'Imana urebe cyane cyane ba bantu batereranywe babandi abantu badacira babandi abantu bajugunya bavuga bati dore uyu nguyu nta mpamvu yagombye kuba adakwiye kwegerwa maze wibuke ko Imana ikwegera mu byaha byawe ikwegera mu ntege nke zawe maze ikaguterera ku rutugu ikwereka ko ari umushumba mwiza ugarura intama zose mu bushyo nyagasani uraduhe ababyeyi uraduhe abayobora abandi uraduhe abihaye Imana bagurumana ishyaka rya Kristo kandi bamurikiwe n'ukwemera nka Yesu Kristo bavandimwe ni koko nyagasani atwifuza tumeze dutyo. Naringiye kuvuga ngo uyu munsi ubundi ku itariki 9 duhimbaza abamaritiri benshi bo mu Bushinwa nta muryango n'umwe utabamwo abo ngabo babantu b'umutima mwiza nubwo Bushinwa tuvuga ngo ivanjili bafite uko mwaka wa 1948 no mu mwaka wa 1933 habonetse abamaritiri harimo abepiskopi batanu harimo abasaseredoti benshi ndetse witiriwe iryo tsinda n'umusaseredoti uyu munsi rero tubaduhimbaza uwo musaseredoti ndetse n'abagenzi be bahowe Imana mu gihugu cy'Ubushinwa harimo abaseminari harimo abakateshisti nta n'umwe utakumva utanakwakira uwo mutima w'Imana mutima w'umushumba mwiza kandi mu mico yose dusabe nyagasani kugira ngo twinjire muri uwo mutima we maze tube n'abahamya b'urwo rukundo n'impuhwe by'Imana nyagasani Yesu nabane namwe.